Utarabaho noneho uraje. Ubwo nyine naneza ni mwiriwe muga. Wiriwe. Uba ushaka kuneza Satani kandi uzi ko uyu munsi ari kunyura ku cyumweru nagiye gusenga sha. Nta Satani mfite muga, ahubwo se bimeze bite kumamagaye? Bimeze neza, ahubwo igira ariko utanera. Ndetse nawe se ujya ukora za gahunda aho ngaho uri pedesi? Mbese ngende wowe. Umuntu uhura ufunze sawa muga, none ngo bimeze bite? Mbwira, hari ibyo nari ndimo hariya. Bya bisubizo byawe byabonetse, ni uko nagira ngo nyine mbikubwire, nkaba mbona uri kuza uteza akavuyo, nshaka no kutabikubwira pe. Ibisubizo? Wibagiwe ibyo ubwo uheruka, hari ibyo ibintu wambwiye ngo mupime. Ndabyibuka. Ngo se byagenze? Nizere ko ibisubizo bimeze neza, kuko naririnze kuva mu bwana bwanjye dukina iby'abana, nta kintu nakoze. Nowera nta kintu nakoze, uzamubaze. Ibyo ngibyo urabibonera mu gisubizo, kereka nimba warasambanye n'Imana. Uramenyera ako kantu ni kabi. Rero ibisubizo byabonetse, igisubizo ni uko urayifite, kandi nahoraga nkubwira duhura saa 6 z'ijoro ujya gucukura, duhura saa 1 ujya gucukura, muri saa zose nagusangaga ugiye gucukura. Muga, mbwira ko utari kwikinira. Ntabwo ndi gukina. Lakaka. Cyakora wirinde kwiyahura, nicyo kintu bahita batubwira ngo twirinde. Wiririra mu nzu yanjye, abana baranaryama. Ahubwo kora hano ukomeze izawe. Gakore muri mu nyesazi nawe umwanya ibintu umbwiye. Igendane cyangwa Kagendane imbeba mu menyo. Ngumana yanjye koko umukobwa yaranyanze, nshanyinye no kwiyahura. Turashize noneho. Ubu iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Telefone yanjye Weravi mana, ndapfuye wa muhungu, kandi nawe warabimbwiraga nawe nene se weravi abuze Ravi nuko gasengeri shama yo vayo mubwire ibintu bimbayeho umuhungu yese utuntu ugiye kumara. Vayo mubwire ibimbayeho. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Unabayeho neza. Yewe we, yewe we, uzindukireyo. Ese Naje wanca uretse gato, uburozi bwanjye bwari burimo hano bugiye. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.